Yes, reka nongere ngaruke mbaha ikaze turacyari muri Avenue 387 ndacyari kumwe na Christian nkuko nabibabwiye ubu ngubu turaza n'umutumirwa none mbere twagiye tubabwira ku nkuru ya King James turanamuhamagara bya bintu bya surprise call turavugana ibyo yavuze mwabyumvise twavuze ku bya Tino nubwo we kumufatisha byanze ngize ngo giye gutinya kubivuga ko oya ndabivuga kumufatisha byanze yatuvumbuye nyuma yaje kumpa message yatuvumbuye ariko nta kundi reka duhite twikomereza ikiganiro cyacu nababwiye ati uyu munsi ntago byoroshye reka twigire kwirigara ubu turi kwirigara sasa kibazo irigara twazanye mu byeyi se irigara z'icyari ubu tugiye gutera imbozi kera muri interina hari nk'ukuntu mwaga muri pose ugasanga hari igikundi cy'abakobwa nka batanu hari yayi cy'abandi batipari ya nk'icumi wenda muri kuburana kuri football abandi bari kuburana kuri marimari bakunda baburanaga marimari yabaga ari marimari bo muri seconde ni ukuri pe oya ibindi byo bitirigara cyangwa muri karitsiye wenda ku bakobwa si bikunze kubaho nkatwe babahungu hari ukuntu dufata niba ntuye mu gatenga dufite ahantu duhurira ku mugoroba ewana tukahicara tukabura nta kintu bari gukora kwa kundi nka saa cyenda mwarangije akazi nibyo ariko babaganira batera imbozi mbego nitegura imbozi ariko wenda mbere yuko duhita tunaguha ikaze tukwinjize mu irigara twe ntabwo tunyuzura wenda wabanza abadukurikiye ukanabasuhuza kaka intro ikaze intro ikaze mu kiganiro Queen of Hollywood kuri cya Genesis TV gatatu ndani karirwe kanan please kuri kumwe nanjye Queen of Hollywood Marie France Diraji ariko uyu munsi ntabwo ari hano nka Queen of Hollywood inzobe n'undi n'igikara twabasimbuye nta kibazo ariko uyu munsi ubundi ari ukuntu ujya wifatira la Rwandaise na Gasirabo uyu munsi nyine yego uri hagati n'ibisanzwe ariko noneho natwe turakwifata ntabwo ari nk'iyobora ikiganiro ntabwo twabyemera ntabwo turi bubyemere niyo mpamvu ntabwo uri hano nka Queen of Hollywood ubu hari nka Marie France umuntu ashobora kwibaza si warize twongeraho ka the producer baretse tukamubatiriza hano the producer direct ikibazo byahita biba birebire hari n'ibindi twagenda twunguka nyuma duhitemo rimwe the producer ka producer akavugitse neza n'ubundi director n'ubundi niwe director producer reka dufate ka the producer okay kaduhite tunamuha ikaze abantu twari twabararitse ko hari umutumirwa dufite tugiye kuganira kuri byinshi kuri we ariko ibyinshi barabizi ahubwo igishya gihari nicyo tugiye kuzaho ejo nabonye akantu kari hanze ku mbuga nkoranyambaga kitwa Little Angel LA arawambwiye ngo none si ni Los Angeles iryo jambo munashobora kuryumva tubwireho igitekerezo cyaryo risobanuye iki LA nago ari Los Angeles ni Little Angel TV series igiye gutangira guca kuri Genesis TV okay ubwo wenda izatangira gucaho ryari ndagira ngo ubanze ubahe gahunda tubone kuyinjira noneho tujyemo bamenye ubundi udutere n'amatsiko iyo filime iratangira gucaho uyu munsi nyuma y'iki kiganiro nibwo itangira epizode yayo ya mbere episode yayo ya mbere noneho reka duhite twigira no muri filime munashobora kwikumva izina akagira ngo izakinwemo nk'umumarayika uvuye mu ijuru ewana aje ku isi gufasha abantu akamarayika gato inkuru yayo imeze gute ubwo se sinabambabwira filime yose dutera amatsiko urumva kwa kundi nyine uvuga ati ibyo ari byo byose description gatoya cyane okay uzakinamo wowe ufite role imeze gute kuko byanze bikunze harimo n'abandi bakinnyi benshi wenda uraza kubatubwiraho bamwe wowe tubwire ku giti cyawe ntuyivuge yose ku giti cyanjye nk'umukinnyi nyina nitwa Ariane ndi umwana wo mu rugo nyine nitonze nka gutya nitonze
abana bo mu rugo bari abana bo mu rugo atarabukwirigana ari gatuza kwirigana tuvuye mu rugo ubwo mama amaze kwitonda ariko yo muri mu rugo mama muri abari tro enje Ariana bari umwana wo mu rugo ufite papa we na mama we bamukunda ariko akunda na papa we cyane papa we arwaye akaza no kwitaba imana yego ariko baba bari bahuje umwuga bara abafashionista okay bakoraga ibyerekeranye na Made in Rwanda so iyi filme irimo promotion zitandukanye Made in Rwanda ko tugendera n'iterambere ry'igihugu irimo urubyiruko irimo abakuze irimo ingeri zose zirimo irimo ababyina irimo buri muntu wese azisanga okay mu mazina yose wakinye muri filme amaze gukina nakaye kazi n'ukunda Sonia narimbizi kuko ndabizi neza yuko umuntu uri kureba televiziyo akakanye wenda akaba tutatangiranye akaba ashizeho ezo vuga ngo batumiye Sony ni kwahita vuga wenda wari witubyeho rero ruzakinamo umwihariko wayo harimo ibyo by'imideri abo baririmba utwo ni umuziki none urabona rikije ku isoko rya sinema mu Rwanda itandukaniro cyangwa icyo ije gukosora ko kuzisanzwe zihari icyo ije na kintu kinini ije gukosora aho gitandukanye n'izindi kuko burya filme ni story ikintu kinini kirimo ifite karite quality ari amashusho ari ukuntu ikoze uburyo ikozemo n'uburyo tudasanzwe tumenyereyemo bivuga ngo episode imwe ni gucika muri Retro Angel ntaguzamenya story uzahita utakara bisaba ko uyikurikirana story kugira ngo ushobore kuyumva ni story batswe n'abanditsi babiri batandukanye ishyira aba director n'uwungirije director bashoboye kuba creative nabo bashyiramo ibindi ku buryo utayikurikiranye episode kuri episode kugira ngo ukurikire story none ukwiye kurikirana n'ubwenge kugira ngo urebe movement zirimo ntabwo zashobora kwisobanukira iyi filime yatwegiye kingana iki imyaka ibiri ngo yatangiye gukorwa 2018 yego urumva ni filime irimo urubyiruko byasabye yuko habaho kubanza hari igihe cyo kuyandika yego irakosorwa ishakirwa ibyo bayikoresha locations bidutwara igihe nayo bidusaba gushaka abakinnyi bidusaba kubigisha kuko abenshi ntibashyashya kubigisha bamaze kubibenya none dutangira shooting nyuma ya shooting noneho bisaba yuko noneho hajya kubaho post production kuri editing no kugira ngo birangire ishobora kuba uyu munsi ishobora kuza ku rwanda rwacu icyatumye itinda cyane nuko twayikoze iri ku rwego mpuzamahanga ivuze ku rwego mpuzamahanga umuntu ahita yibaza uburyo bw'ubushobozi birumvikana ko byatwaye byinshi cyane kugira ngo ikorwe amafaranga yagiye mazagaruka cyangwa yaranagarutse yaragarutse si kutabarije mu ntanga yo kwaga oya buretse gato yaragarutse reka tubaze twibaze yagarutse ati Retro Angel ntabwo yabanje mu Rwanda yabanje kuri Canal Plus mu gihugu cy'amahanga ubu barayirebye hari ahantu bayirebye mu Gifaransa okay bya bintu ntabwo byoroshye none se siyo kuva watangira sinema nkeka ariyo yawe ya mbere wikoreye uvuga ati iyi ni proje yanjye iyo proje yanjye ni ya kabiri ya mbere ni Apple Dream short film ariko nzaca kuri Genesis mu kwa kane iyo ivuga kuri genocide yakorewe abatutsi mu gihe izaca mu gihe cyo kwibuka ni short film yo izaca mu gihe cyo kwa kane yagiye icaho iyo ngiyo tuzayifatira n'umwanya iki gihe n'ikijya kwegereza reka tuhere tugisubire kuri Retro Angel warayikoze amafaranga yaragarutse anyuze mu buryo nyine tutamenyereye muri iki gihugu mu buryo bw'isoko uburyo abandi bacuruza mu mafilime nibwo natwe twayicuruje so abanyarwanda barayifuza cyane nk'abayikira inyamoso igihe kirageze cy'uko iza iwabo byibuze hari uburyo abanyarwanda bajya bavuga ngo nta hantu hagihugu umunyarwanda atabamo nta feedback y'umunyarwanda wo mu gihugu yaba yareretswe kanywemo akakubwira ati narayibonye barahari aba diaspora babashije kuyibona ubu ngubu ni nk'uko umuntu utagiye kandagiye ni nk'uko
waba uri mu Rwanda abo mu Rwanda bakayibona nabo bari muri ibyo bihugu 42 Genesis igaragaramo ariko abari inyuma yabyo ntibayibone cya bintu biro ntago biri buze koroha icyo nzi cyo rega nyine tujye dutembera ubiyomba narageye nari kwibona ariko ari ikibazo bona yarabajije nkangahe buri yagarutse ni menshi dushyizemo hagati twestime ni kwirigara nta kibazo ni kwirigara nta kibazo ntago te ni mawo Hakuin, de când vrei Hakuin, când e gara, hava injarul bujat. Nu ne, o să ajungi în obiectivul. Eu am ajuns cu rica, n-a dat arătare vite că ntakeka ko ari ni televiziyo no kwiba none se okay ishobora kuyikugurira ubu ngubu Genesis murakobeye kwa muyiguze ubu dutewana ishobora icyonzi noneho watubwiye kuza uzakinamo ru umwana wo mu rugo sinzi niba ari umubakire cyangwa umubakene shamubakire eh n'umwana w'umubakire cyangwa n'umwana w'umubakene wabyirengagije Chaka, nubundi ni kwirigara ubwana tubureke. Okay, dukinira hagace gato. Dutera amatsiko. Akushaka ka eh ko mu byo wakina. Kereka n'ubu umwe mu bo twakinira. Ashaka gukina filime. Oya wowe wajije ikibazo ntacyo. Wowe acting arage nkene. Se nge filime sindayireba. Kandi chaka ankinire. Basi rebo twabonye muri promo bari kukira kuko harimo agace karimo. Agace karimo nabo uri kurira. Ndabashyiramo soundtrack nta kibazo. Ari mutipe rwose araza akafata inyuma nuko tukaktinga dukundana. Kibazo se umpanduje kuro. Nicyo kibazo nicyo kibazo nta kibazo. Ubu rero kuko turi kwirigara ubugiye kwimama. Ahubwo ugiye kwiyaranja. Hari ibyo twita kwima mu kipapa. Kipapa ni igice. Giye gushaka ahantu wakimiri wenyine. Ni wenyine. Ntago wenda sabuze nk'ano uwatekerezaga uri kwicuza nk'ibintu se. Akino nicujeje. None se ubu harabuze. Ntawo. Kereka ndimwe. Yere uyu munsi. Uyu munsi. Kereka ndimwe mera ko dukina. Ari ibintu ari reka nkubwire rero. Ari ni kwirigara reka tubuvize ukuri. Ukemera tukabikina. Ariko bikaba bibi. Bayanga. Oyi. Aranga wowe reko. Cyangwa bange ya Vinitro sa Katrovense. Kimwe muri ari umutumi nani ngo umutumirwa. Se hari iki ni ikiganiro cyo ngo bemerewe kurasa imboga. Hano turabyemerewe. Izi mboga ndazikuye kuri na pinu. Ntabwo nsaziraga. Turabyemerewe twebwe. Nyine nakazi kacu. Urumva hari nk'umuntu mukinana nyina ukumva uri kubi feeling ibyo bintu ariko nkanje ni ikibazo bya ewana bona nago yakina film cyakoze cyakoze nimba ari mwana wo gutera sport character baguhaye ntago se umuntu ashobora gufasha njewe tugiye gukina dukundana wowe eh ntacyo ntacyo aka kanya reka nkwereke aka kanya yarugiyemo ngaho mubwire yamagaye impande ntacyo Ariko ari ibintu byoroshye twa yakiniye efite ari kuri kamera uri kumureba noneho ukamubwira aya magambo y'urukundo wavuze muri filime reba kameramani ariko kera nari nzi ubwenge kera nari nzi ubwenge igihe nzaba guhita umugabo wanjye karangiye mpaye ako karimo ntabwo umwe kabaye muri promo ibintu uratwibye turibwe byari kuba byiza iyo tumukorera surprise call none se wenda mu kanya episode ya mbere baratangira kuyireba ni filime y'uruhererekane ifite ama episode angahe izamara igihe kingana cyangwa hazajya haza n'andi ma saison mpaka izaba proje cyangwa yararangiye ni proje irangiye bazayireba igihe kingana n'amezi atandatu
irangire barebe indi nshashye barebe indi nshashye ubwizarangira hazi indi nshashye no kuvuga ngo nago ntagari seri iri buze kuvuga ngo wenda nibagera amezi atandatu nashira abantu baryohewe bifuzo y'ikikomeza izabirangiye yararangiye zose zirahari bitumye nibaza kuri iki kintu ari ibintu ari filme tubona abahinde abafilipine basigaye bakina filme ugasanga ifite episode nka 100 nyinshi itarangira buri mwaka basora ni inyungu iba muri biriya bintu ni iyihe nk'umuntu uba muri filime filime itarangira aribo iraborohera nko muri shooting ikintu niba ari scene zizabera ahantu hamwe bazikira rimwe zikarangira icyumva bigabanya projet icya kabiri bituma abakunzi bayikunze bakomeza kwikurikirana kuri bo yego ariko hari ikintu ukora filime story igeraho igatagaciro ugasanga haranigeze ukabona ariko kuzana ibindi bintu bitari byo kereka ishobora kwandikwa n'abantu babiri batatu bane yego filime mbona iba nziza ni igihe wayikoze bakayikunda noneho bagakomeza abantu bifuza ko ubahindi yayo ukaba wakomereza ariko burya inganzo y'icyo kintu geraho ikabadirira ubu nyuma y'amezi atandatu abantu bayigusaba ntabwo uzayikomeza oya urabahakaniye aka kazi nzabahindi nziza kurenzayo indi nziza kurushayo yego tugaruka inyuma gatoya ku isoko rya filime mu Rwanda rihagaze gute kugeza ubu ngubu noneho turi muri lockdown ni ikibazo isoko rya filime mu Rwanda abenshi mbona bari kuri YouTube channel kubera yuko wenda ariho ashobora gukora channel ye agashyira igihangano cye akinjiriza mu ba viewers cyangwa mu buryo ibyishyuramo ntabwo mu Rwanda turagera kuri rwa rwego tubona abantu batugurira filme ku buryo bazicisha ku mateleviziyo buri televiziyo nizo zigura filme ziramutse zishobora kugura za filme za baba filmmaker bakunguka noneho ntibirwe banashya kuri YouTube ubundi nibwo buryo hanze bacuruza amafilme cyangwa se mu masari ya sinema abantu bakinjira bakazireba so sinema rero ntabwo ari umuco w'abanyarwanda yego icyo ni icyambere birasaba ko babanze babyige kujya kureba filme nk'ubu ushobora gusanga utarajya muri sari na rimwe kureba filme kera nigeze kujyayo ntabwo nagasobanuye mwana ntagariza apana agasobanuye bagiye mu gasobanuye aho bishoboka ni hamwe ushaka kuba waragiye ishyura bitanu byanjye rwose rimwe ariko ntabwo nta muntu ari ujyanye n'ubundi se ko njya ku mu DJ cyangwa nkajya kuri web nka downloadinga ubu ni ubujura kujya kudownloadinga filime baragurisha Netflix urishyura uriya ukoze abonema kuri Netflix noneho ukayishyura ku kwezi wowe yandi ubona makeya kuko bari abantu benshi ya mafaranga yamaze kuba menshi baba baguze bya bihangano bakabicuruza kubera ko bya bihangano no akenshi ibyiza usanga bihenze ntuzabona Netflix nayo yikorera amafilime yayo kugira ngo yicuruze hari aho njyaho kabisa nta kibazo hari umuntu wigeze kubaza ikibazo ubushize do Genesis gitangira bizakunda yuko uzafata filime zakozwe n'abandi zigaca kuri Genesis yego birashoboka mu gihe akoreye kuri quality dushaka ndetse no kuri topic dushaka ibyo byo birakunda mwe mukamuha topic we yazana we yazana igitekerezo mukayikunda ashobora kuzana filime yiwe akayigupresenta then bigakunda akayipresenta akavugana budget yayo tukamubwira nkuko nabandi batubwira ibyo ari bukore trailer n'ibindi n'ama episode tukabyumvikana no igiciro akayizana tukayicisha tukayikora reka tugire inama filime haronsabiye reka twongere tubahe kandi kana bigenda bite kugira ngo cyangwa bisaba iki kugira ngo ukore filime nka Canal Plus dufata urugero dufite hano Canal Plus yigure hari ibyo Canal Plus iba yegzija kugira ngo ishobore kugura igihangano cyangwa indi televiziyo ariyo yose icyo gihe iyo ushoboye kuzuza bya bindi basaba filime yawe barayigura nta nubwo bikugora wenda ngo bavuge ngo ururimi rwawe Canal Plus wenda ka Canal Plus yo yegzija ko buri muco niba uri umunyarwanda ukora igihangano cyawe nk'umunyarwanda werekane iby'abanyarwanda noneho ahantu wenda abanyarwanda benshi badakunze kugurisha wenda nko kuri Canal wenda nk'uko twabikoze usanga ajya gukora filime ugasanga ashyizemo action yego za action z'imirwano none yigeze kuri Canal bahita bayishyira ya mirwano action bahita bayihuza niyo tubona niba bari gukina barwana imigeri bakita yuza n'ibishoboka itabona byawe biri fake ubwo bakita bayirejeta ariko ukinye kuri culture yawe ku bintu by'iwanyu bimwe badafite abandi kuko bashaka bya bintu byawe nyine biba umwihariko ko nuzana iby'abandi baragushyira kuri rwa rwego rw'abandi ni ukuvuga ngo abanyarwanda ikintu dushoboye ni ugusimbuka urukiramende
Okay, wenda ariko nubwo iminota iri kugenda ntago nava hano kwirigara tutagiye no ku muziki. Buriya dukunda n'umuziki kandi burya ni ibintu bihura n'imyidagaduro byose. Ugiye kumbwira indirimbo eshatu muri iyi minsi ewan. Zimeze neza. Uri gukora hano. Nta n'imwe. Ntayega. Ntabwo ujya wumva indirimbo, wirebera filime gusa. Okay. Nta n'umuhanzi ukunda. Umuhanzi nkunda uko aririmba ni wa ukunda ukunda abahanzi bose muri heads up ba ariko nizo ndirimbo mperuka kumva nizo ndirimbo mperuka kumva nta kigiye nyibwiraga filimi uri gukunda muri lockdown se simba nka mama jera oya ntacyo double dad ariko mugeze gagasira ubwo umuntu ameze ate ubwo abantu bagiye kwishaka ameze nk'agasira harimo n'indi yitwa Lupin amaze iminsi ndeba ni y'abajura ukuntu babiba ari umutipe nyine wikorera Lupin ni ukunda izo filime aba yazibaye cyane ndazikunda aba ari igitabo kimwe bimfasha gukreatinga izindi filime nzakora ariko umuziki rwose mperuka wa wundi wanjye nawe ari abantu batabizi ko mbona rero wanditse ziriya ndirimbo zawe mbona ni manager wanjye mu muziki aya ariko ari kwirigara nyine nese sinzi gahunda ni gahunda ariko kwirigara hari ibyo tuba tugomba kugira ngo ariko ibanga ryakaze kereka nimbyibagirwa njye ntabanga kereka nimbyibagirwa ubwo bihite birangira uvuga n'ibindi ushaka oya buretse ntabwo byarangire hari nk'ukuntu kera na n'ubu ariko ngiye bijya bimba waba uri nko muri dushe ukaba uri kumva akaririmba uririmba ntabwo bijya bikubaho iyo ndi muri dushe muri njyewe aho kujya ngo ndirimbe mba ndi gushima cyangwa se guhimbaza Imana mu buryo bw'indirimbo icyo kibazo reka nkibaze mbona indimi gute indimi z'umwuka tuzagutana tuzashobora azagutumira ibyo bintu byo kubisobanura aho yari yarize mbona wowe uri muri dushe ubasha kuririmba ndabibasha ariko mba ndirimba nazo ntabwo byakunda reka mbwire impamvu bidakunda reka mbwire impamvu bidakunda ni gute umuntu amara iminota itanu muri dushe akabona n'uwo mwanya wo kuririmba nako itanu ni myinshi nta minota itanu iminota ibiri bihagije none z'ubwo buririmbye iki kugera mu gihe kandi akenshi mba mvugiriza ahubwo ibyo wenda tuvuge niba ariko mu ndirimbo zandese oya ari ni kubera icyo ari n'isano ntabwo muri iyi minsi igeze hari ukuntu numvishije ko wenda bona baziranye hejuru turi kwirigara impamvu ni uko ari we fana niwe muhanzi ufana birangiye utubwiye umuhanzi ufana birangiye atubwiye umuhanzi ufana umuhanzi atari n'umuhanzi nkunda ijwi rye ukuntu risa buriya mba numva naribyaza umusaruro nko muri filime hari n'isano kandi aka ni akazi hari n'isano aka ni akazi kumbwira ko nawe akunda filime zawe ntisiwumva ngo turafana ngo murafana akunda rero muri iyo ngiyo igiye kuza washaka kumza ati ngwino amasaha yagiye reka dusoze ikiganiro cyacu ariko mbere y'uko dusoza gira icyo tubwira kuri Little Angel igiye gutangira gutambuka uyu munsi abantu barayitegereje izaca kuri televiziyo amasaha nimba izajya kuri YouTube izo detaye zose abadafite televiziyo nyine nabo ukuntu bazayo nibayigure kandi yagabanyije ibiciro rwose Little Angel iratangira mu kanya saa mbiri zuzuye buri wa gatandatu muzamubona epizode nshyashya igarukeho ku wa kabiri saa mbiri ya epizode iba yaraciyeho ariko buri saa mbiri bazababona buri epizode nshyashya mu gihe cy'amezi atandatu kuri kubera abenshi bifuje kwibona rimwe mu cyumweru ariko ikore libro mardi wa kabiri nabwo saa mbiri noneho ntabwo twibagiwe babandi bakoresha YouTube channel nayo irahari nayo muzajya muyibonaho ako kanya muzajya murangiza kujya kuri televiziyo abandi muyibona rwose ihita igeraho ni ukuvuga ngo ntago bya bintu mwajyaga nk'udushinja bizabaho ati ibi none se ko nyine kanari se kihendutse nta kundi nyine ariko ubwo nyine babashyiriyemo imiyaga bazakabona kuri YouTube
ya Genesis TV Rwanda. Yego. Usese twamushimira. Twamushimira. Irigara ryacu Ewan. Uzari kumbura ugaruke. Irigara. Nzari bwo mu kiganiro cyacu cyo mu kanya cyangwa oya kwa gatatu. Kwa gatatu. Kanya dufite mutume rwo gukomeye. Eh. Kwa gatatu nzabavuga. Uzatuvuga. Ariko cyangwa namwe muzahita muhagira irigara. Oya, tuzavuga ku irigara. Ndabwira bakwini ibyo tuzavuga. Oya, ubundi kera mu muco nyarwanda harya babyitaga gute kumwe abantu bicaraga hamwe bagakora igitaramo nirigara nabyo bijya kumera uko ubundi rigara ni igitaramo nuko ari igitaramo igitaramo cy'abaje ni cyubu nyine ni cyavizi ese ntakira cyacu cyo muri Queen of Hearts kare na kagoro ya wenda agenda akabwira abajama bati nakunza uriya mwana mumfashe mungire inama nkuri cyo baguherekeze gute tumuherekeze rimwe bakatwirukana nabadukubita ngarusha reka basese reka dusoze ikiganiro ubundi bindi kwina kujyanye muri kwina ibyo nivugirwa muri kwina bazagutumire muri kwina oya icyo icyazankorera n'ubumerekeje ibyo bintu uzabijyana muri kwina uzatanga ibyifuzo byawe muri kwina ati angezeyo ubundi nkora ibyo nkora I can't do this. Hino se siko si siaga hunda se nuko bisokoza uko uko byogosha wakafashe umwanya we akicara imbere ya televiziyo akareba kino kiganiro reka tumushimire cyane dushimire yefuta na gasiro rero kuri kamera bari ku buhanga bw'ibyuma ni bo babatuma mutubona neza gasiro yagiye inyuma ya kamera yaherekeje kwini utahamba mbona rije ajya ahora hano rije azana yicara hejuru Reka tubaseze. Ikiganiro cyari ya 2387 ibiganiro bya Genesis byo birakomeza hanyuma kandi mukanya ni Little Angel nyuma ya Little Angel ni Queen of Hollywood. Ciao ciao.